kuko n'abafana basinga n'abatangiye kugira mu bwoba ati pepu turamenye hazaza Tsiki arasezeye izi nkuru ebyiri turazihuza gute turabishakira irihe zina igihe cyabo bagikoresheje neza baragiye bakoze byose baragiye cyangwa basize icyuho ubuze nka pepu umuntu wenyine baganira akamukansoringa wa kansoringa pepu Kubura Tsiki ni nka agize amari kubona nka Arsene Wenger akambwira ibihe ubwo David Dean yamusezeraga ngo wabushatse kuvuga ko Pep wo hari nibwo ndikugira nyine Dio yagenda gikora ibintu umwe yagiye nuko nakindi cici intege bigaragara ariko hari amakuru avuga ko Pep nawe ari mu nzi niki nicyo nashaka guhuza ukarabaza nka Sarris Ferguson ubwo David Gill yamusezeraga abasaza babiri David Dean na David Gill nabantu baseze mu club abatoza ati basigaye tubona bararangaye Sir Alex Ferguson David Gill agenda Ferguson bakugira ko ngo no kurya byamunaniye yabwiye umugore Catherine ati nanjye ndumva naseze Manchester United nona ndumva gutoza Manchester birangiye kuva mbuza amaboko mbuza ukuboko kw'iburyo David Dean David Gill David Gill Arsene Wenger ubwo David Dean yagendaga hakaza Gazdis Wenger nko ngo yize yumvikana Gazdis n'umunsi umwe yabonaga Gazdis Ben nka bya birimo ngebe ari nko mu nama yo gufata nk'ibyemezo ati yabaza koza kwa David Dean bitatu birangije yari bond ubu rero none ahangara nimo bone ntanze urugero wabagabo babiri iki kwereka ko abagabo iyo mwakoranye ikintu kikaba success byanga byakunda percentage z'umusaruro ziragabanyuka kuri wowe no ku myumvire mental hari ikintu utakaramo yego ubonanga Pep Guardiola biragoye ko hari buze kuza undi muyobozi mu gihe bagifite amasezerano na Manchester n'urugero gikutoze na Manchester United fata wenda kari kuri umusaza aragenda sezerangiye indi sezo Pep byanga byakunda mu byemezo bya transferi mu kuganira umupira mu gukora analysis mu bintu byose Pep azaburi cyuho azababibona ko ari yikunze bizajya bimugora ku rwa rurimi yavuganaga na Tsiki guhita rubwira umuntu mushyashya waje even yaba ari umuntu bari gukora naho hariya bakamuha pointinga kuri uwo mwanya wenda abanye nka promotion ni gufata uwo mwanya wa Pep Tsiki yari afite ariko kwa kuganira kwa bombi shabe biravunanye biragoranye Rano Thomas Tuchel cyageje ubundi agenda. Thomas Tuchel aravuga ati njya kuganira kuri transferi. Ninjiye mu cyuma nsanga na Petr Cech na Mana Golovinsk bitanci numva nibyo ngiye kuvuga ntabyo nzi. Ndabyibagirwa. Numva ntawe mbwira. Hi kuko ba poetinga yarazi ko babaye friend bazi ko azabana nk'igihe kirekire. Ni nko kuba ushaka kunaga ijo suka bururifata. Kabura urifata. Kandi ujya uvuga ko ngo buriya iyo ufite uri fa nazereka iyo urari naga koko umera nk'intore umera nk'intore uhora uri gira uri yari uri iyo uri nazereka barakigisama nibyo nabwira ngo ubaye nk'igikeri ufite gisegura kigego kigo mu mwa mu metere jana ufite gisegura na gijose Pep nawe rero kuburi umuntu yitwa Tsiki mu buryo bakoranaga mu mugura transferi mu kwiga mu korana rizo y'umukino mu gutegura projet y'undi mwaka Pep Guardiola bazuko ko kiburyo kandi ntago ingaruka zamugendekera neza. Ibyo byaba mu gihe Pep agihari ahagumye. Pep waramutse arugenda. Aho ngaho niho rero tene haga yavugiye atugaruka. Ko nemera ko kugira igihe burangiye. Ko nemera ko kuko ewe kuko nemera ko Pep wenda umwaka wataru yowe wanyuma. Ni ku byemera fwa. Uyu mwaka ntago wari wanyuma. Yatoza ukurikira. Mu masezerano ariko ubu niyo yari. Akaba yagiye. Mu masezerano ubu rero ruko tsikagenda Pep aka. Bibaye rero rwango. Pep ndatozi iyi sezo ndajyana na Tsiki. Eh? Yego. Manchester City kubw'icyubahiro n'icyo nkugomba n'ibikombe rumaze kubaka urakubita umutwe kumano. Oya ariko hari giye ushaka kukubita kumana ari ukugororotse neza. My dear. Mutoza baramufite muri Bayern. Vise twore kumana. Ibyo bintu bya byihorere. Hara arama Manchester City yabura umukinnyi Manchester City yabura Kevin De Bruyne Manchester City yabura David Silva yabura company yabura whatever gatwara ibikombe Manchester City yabuze Pep uratsikira kamwe mfite amatsiko kuyireba izajya yitwara nka kuri kwa Manchester nabitwara gakina ntabwo bibe wenda hirike ako gitware wenda kwa amabura burizo nka Pep yemeye kuba hindi imyaka nk'ibiri yego wenda akabati reka nirwaneho mbere rwana hano nde bahungabana wenda nibyo bikombe akagira icyo babura ariko byibura baba ngo haracyari wa muntu n'uyu nguyu bavuga bamaze kumvikana nubwo bataramutangaza bari muri handover y'amezi atandatu ngo yanyuma yego
bazakora yo kumenyereza yo kumenyereza ameza 6 niyo yabaza bazakora na meza 6 yanyu nuko ngo azinjamo mu kwambere niba tarurimo nuko ngo niba buri yerega fwa hari n'igihe umuntu ashobora kuba atari umuhanga cyane ariko wowe na uko mubanye bikora ibintu by'amahanga bikagutera imbaraga zo kwibonamo wowe ibyiza nawe bwawe rimwe namwe taruzi kufite cyangwa se akaba ari n'umuntu utari ufite ubuhanga bwinshi ariko uko mubanye yagenda na bwa bundi bwawe warufite bugasa nkaho hari ubumugendiye nawe akabaragiye oya mikoranire n'ikintu gikomeye cyane imikoranire n'ikintu gikomeye ikibazo rero gikomeye byibura Txiki iyo agenda gwaridi yarafite amasezerano nicyo cyari kubafasha kavati wenda afite amasezerano n'ubwo bari kugira ka sekretari ubu hagiye kubaho hagiye kubaho ikibazo wibuke ko gwaridi yaravuze ati nangerega ntabwo nshaka kuzageza imyaka 70 nk'afagason intoza simbi shaka natoje ndi mutoya natoje ama equipe yansabye ingufu ndarushye wikwigora uyu mwaka niwe wanyuma toza sinshaka kuzasoza natoje ama equipe y'ibihugu ntabwo bashaka kuzabona uyu mwaka statement ye icyagingwa bya bitangaza nka Klopp so nukuvuga ngo abasezere muri fazare ariko nta hari next season kumeza y'ibiganiro byo kumongera reka ubwire du ntegereje kureba city uyu musaza umusaza nabagiye ahantu bari kureka nibibiri ko bakabanza bigakemuka bikava mu nzira bakagiye bati izaje mu cyagatatu tutaki ahantu twaragiye arimo aragiye basezera nabi pepe yanze kongera amasezerano tsikaragiye unasore n'ushobora kubona neje undi bati giye rero nange abantu bakoranye kuva muri Barcelona niba bazakorana kandi kazi bafite indi kipe ngo bazajya kwiba Ntayo musaza agiye mu myaka 60 arakuze ngo ari igende yabuze akagiye kwiruhukira umuntu aba ari umusore byo kugenda kururuka nk'abakambuka ngo agiye kwiruhukira 60 arakuze ngo agiye kwiruhukira aya amafaranga yarabonye bamuhaye ibibanza hirya ya za Dubai myaka 60 kundi bashoje cyane ajya bafite 60 bagiye kumushyira muri board members ya City Football Group ese umuntu ugiye kumugira kumusimbura ninde ntabwo baramuvuga ari mazabira ariko bamaze kumvika azaza mu mezi 6 ari mazabira ariko anagwa shaka kuzabona bayihana uzo kugira ngo nze bahari uzo kugira ngo nze gusimbura Txiki nazaza bya duruma gatanya kazaga kuno ntaho mbisanze ya no gutinya kaza ariko na oya nazaza bya duruma gatanya nkavuga kuno ntaho mbisanze kuko hari ahantu ugera ubwo tariko singe bateje ya matongo murambwira kuyasana nte murambwira none reka ngwara no gusana ariko ntago n'ibyo bishenye asanze ritongo ariko banagiye muri Manchester United agarite ntabwo ugomba kubazwa terango ibyo mushaka ko mahamo ni nyarabiko nti yasanze ritongo nanye nasanze ritongo muramba barira iyi nkuru yakwakirwa neza nabande amakuru avuga ko nanga majipe ari agambana na City ya mbere Arsenal yo ya Manchester United na Liverpool ngo ziri kuru hembe sije zarota ibintu bibaye ariko kuzitoreka kuzitoreka ngo amakipe ngo ari inyuma ya Man City muri bya bintu byose ngo yo yamara na batatanze ubuhamya batatanze ubuhamya na atatu ni Everton ni Newcastle na Brentford na Chelsea ngo nta buhamya zatanze ariko yo gati ibyo bintu byanyu ariko ngitwe Liverpool Manchester na Liverpool nimo kuzitoreka naba ariko ya muntu Chelsea impamvu nuko nayo ibizi kejo bizaba biriho bro yitwa Arsenal ibyo ngo nayo zitoreka ari mukuntu ngibiri inyuma y'irugi iri gukubita akantu erega sho ni pepe ari nkubicyura naho mwabonye atariko nimba za makuru yacu yatanze kugira byabaye yavuze kuri Arteta si ugucyura se ni ugucyurira Arsenal rega ni igezweho kubangamirwa nakunze ikintu Arteta yaje gusubiza nyuma ariko umuntu wa mbere yaravuze ati mbere na mbere ibyo atekereza ko nashatse kuvuga sibyo mu buku ari mukuru wanjye ari umutoza nuba hari mentor wanjye ari ibintu byose ibyo bintu sibyo nge navugaga ibi nibi sinavugaga ibyo kandi avuze ko bitazanahinduka ibintu byo kubona mu graph yera bazaga zirakira gute iyi nkuru iyi nkuru ni nziza cyane yabyungukira irondire ingoma ziri kuvuga umuturanye hariya neighbor umuturanye neighbor we areta curanga gitara aragarura Sanchez acuranga piano ageza amahirwe 13 no no rero sasa srot so ndaravuga Klopp rero bati ikintu cy'ambere cyambabaje ko naratwe premier league nyinshi no kubera Man City burere nka ba mugabo wiramo no mugabo ericoro Iri chori ngutoza Atletico Madrid. Buriya muri kuvatanya gutoza Atletico Madrid. Umukinyi maze kumutsinda hat-trick. Ni umukinyi umwe. Cristiano Ronaldo. Yamutsinda hat-trick eshatu. Niwe umukinyi nyine tubashe gutsinda. Yaravuze ngo kuba atagira Champions League ni Cristiano Ronaldo. Yaba tukwa Atletico atagira Champions League ni Cristiano Ronaldo.
kuba none ahangaha tugaraguzwa gati hano buri muturage wese duciyeho akaba tugaraguzwa gati nukwera Cristiano Ronaldo ati ubundi Real Madrid taza kugira Cristiano Ronaldo nari buyifane ariko uyu mugabo yambere cyasha ati yandaje kunyeke kuba nagera Arsenal rero Liverpool zabaye kunyeke buje nimbe na mani iyo ntago ugirisha irwana na mani siti gikombe bigaragara Nigiye yakurikiye yarehushije 19 ntabwo bigaragara nyirubwe ntabwo zarwanya ntabwo mani yigize bangamira City ku gikombe nta nari ariko Liverpool na Arsenal cyashyira cyatwaye ku munota w'abanyuma Bruce notari n'ese iyi yaba inkuru ndabwo ugiye cha Pep yabako inkuru itanga ikizere ko bagiye gusubirana ibintu byabo oya rega nubundi na Premier League arabyifuza nago abo nyine bacungira bumvize inkuru z'abatsi bari kugira izingoma inyuma bakarara bicaye basere barishimye cyane amacupa maremare nka DJ Pius barishimye cyane uyu no nkuri ya Txiki ora nka riteta uzi impact ya Txiki muri Man City ntago ari gusinzira ari gusoma rikanye ariko atisubira irabashimisha kurusha no kuba bahanwa kuko kuba bahanwa ntibabikora urugero nk'ubu ariko sikuno ranga ufashe City ufashe Man City nako mfashe Arsenal ugafata Liverpool na Man United atipe zindi ziri kurwanya City banire zindi zose bakavuga bakazibwira ati aho kugira ngo tubahane bino birego no kugira ngo Pep na Txiki bagende murahita mike bagati yagiye ibyo birego mu bikure ariko aha nta kintu kiraba nimba ari ukwishimira ko Pep yawe yagiye ha kintu kiraba bane nko kubona ngo intarigira komeretse uko uvuga ngo nta kintu kiraba oya abazi City barabizi ko ni ikibazo gikomeye abantu n'ubuzima bw'iki uyu mugabo witwa Pep Guardiola umugabo witwa Txiki my dear ni 80% ku ijana bya City sizakomeza ibeho izabona ubu nta kizasenduka basanziriwe ariko se niho yisanzeho basanganye bibiri oya hari ibintu bibiri reka reka ijambo kubaho bazaba bazana bitwaye bikoko n'ubundi basanze bariho ahubwo gute ariko icyo kwibaza bazabaho neza bazabaho nabi bazaje bitwara bihiri kako ese nabo bakumva inkeke ndese uzayo bashyira sanari yagiye cyo kwibaza ahubwo mfite ubwoba bako ifaranga ashobora kuvuka Ben ifaranga ashobora kuvuka bakamumanura umuhungu wabo ifaranga ari kuri stage ni kubisa horoshye akamanura niko none akaba muri stage ya statement ya mambo ngari muri ari muri rakuru yavira kurombiye none ubwo yavira kurombiye original nta birenze ariko nta birenze birasanzwe ibyo nta birenze yaba sajyanye iki Nacina afite. Ubona ikise. Efe ikavuze. Ati bare. Iki. Ramonari mari n'amaze gukora be. Batwe company muhungu wa usubira. Uriya mugabo gumana company wawe. Kano yuno wawe. Eri gumana kwa company naramwitegereje giye wiye. Kuri match muri weekend. Ya Intra Frankfurt. Nagize chance ngira amahirwe mfite umwanya ndayireba. Yature cyane hari kuna. Bin. Namucishije mijisho. Akazi yature. Nawe namucishije mijisho. Ari kurwe. Akazi subiraho. Nta mukino usa nkunda. Bane zamwirukana. Nakomeza biraye namubonanye kuri Inter Frankfurt izamwirukana neza. City nacyo ntakibaye. City. Ntakibaye. Hanyuma Cole Palmer amaze gushyikirizwa igihembo cy'umukinnyi mwiza w'umwongereza.